Yes, iyi ni Stade Amahoro. Ngira ngo none aha ngaha tuyitemberane yose uko yakabaye, turebere hamwe buri kimwe, buri kantu, buri kimwe cyose kiri aha ngaha cyose ngiye kukibasobanurira nk'uko byose tuba twagiye tubyerekwa cyangwa se twagiye tubigezwaho. Ngira ngo rero njyewe ugiye kubana nawe, ndagira ngo mbanze nkubwire mbere ya byose: kora share, ukande subscribe, ukore like, maze dukomeze tugendane neza kuri uyu murongo w'Isumbwe TV. Ngira ngo rero uburyo muri kubibona, stade igeze kure cyane, igeze kure kugera ubwo yuzuye, kugeza ubwo iyi mikino igiye kuberamo. Ngira ngo rero reka tubatembereze mu byumba byayo. Murabona iki cyumba uburyo giforomye, uburyo harimo izi mudasobwa. Izi mudasobwa ni izijyanye n'izajya zitanga amakuru ajyanye n'abasifuzi bari mu kibuga bazaba bari kumvikana. Ni ukuvuga ngo mu bundi buryo wavuga ngo ni nka radiyo, bazajya bavugana uburyo biri kugenda, uburyo mu kibuga bimeze, maze bajye baca impaka bitewe n'uburyo bari kubona ibintu. Ngira ngo nanone tudatinze, murabona iyi kamera yicayeho umuntu. Murabona ni kamera y'igitangaza, ni kamera nini cyane. Iyi ni kamera ifite megapixel nyinshi utabara. Iyi nayo akaba ari imwe izajya ifasha mu ikoranabuhanga ryo kugira ngo barebe uburyo umukino uri kugenda, amakosa aberamo yose yose. Bazajya iyi kamera izajya igira uruhare rwo kugira ngo byose ibyerekane, ndetse izajya ikorana n'iyi VAR. Iyi VAR nayo muri kubona, za mpaka zajyaga ziba ngo umusifuzi ngo yatwibye, ngo yewe yewe, hato na hato, ntabwo bizongera kuko iyi VAR ije aricyo kibazo ije gukemura. Ngira ngo rero nk'uko muri kubibona rwose, ibintu byaranogejwe. Stade murabona uburyo igenda yaka amatara menshi atandukanye. Kandi ngira ngo mbibutse ko uyu mukino wa APR na Rayon Sport ejo cyangwa se uyu munsi nibyo bintu bigiye kubereka uburyo iyi stade ifite ikoranabuhanga muri aya matara yanyu. Niba APR ariyo izaba yatsinze, sitade izakamwa amatara y'umweru n'umukara. Bitihise Rayon Sport niba yabikoze akaba ari itsinda, hazakamwa amatara ubururu n'umweru. Ibyo byose ni ikoranabuhanga, ni tekinoloji iri ku rwego ruhambaye, akantu kandi. Ikindi, buri muntu wese uzajya uri hano kuri sitade azajya aba ari umuntu ukontororwa neza neza bitewe n'ibyuma by'ikoranabuhanga biri muri iyi sitade bizaba bigenzura amakamera, amasensor, buri kimwe cyose. Ni ibintu byateguwe neza bijyanye n'igihe tugezemo, bifite tekinoloji ihambaye iri mu rwego rwo hejuru. Ngira ngo rero abantu bakomeje kugura amatike ari benshi cyane, benshi benshi benshi, ndetse sitade ikaba iri hafi kugira ngo huzure umubare y'abantu yagakwiye kwakira. Byumvikane ko abantu benshi bafite amatsiko yo kwinjira muri sitade nshyashya, nabo bakaza kwirebera ibishya biri muri sitade, dore ko izaba irimo ibintu by'ibitangaza. Wenda turebeye nko ku ntebe, intebe ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none uzajya ujya kwicara ukunjure intebe yawe wicare, nujya gutaha wongere uyikunje. Urumva ko ari ibintu by'akataraboneka. Ibi bintu byari biri muri stade ya mbere y'Amahoro itari yavugururwa. Ngira ngo byabaga mu ntebe ziri VIP gusa, ariko buri ntebe yose hano irakundwa. VIP yo rero ngira ngo yo ntago yikoraho rwose, irarenze cyane. Noneho ryo nawe rya koranabuhanga tuvuga byo ririmo ku buryo buhambaye. Ngira ngo nimba ufite ku biceri, nawe uzagure VIP nawe, maze ugende wivimvirire, wicarire wirebera ruhago neza, maze wiyumvire uburyohe bwo muri iyi stade. Ngira ngo rero uburyo nabararikira, mukomeze mugure amatike mushyizeho umwete, mugize vuba, ni ugutanguranwa, kuko abantu bari kubyiganira ku mirongo, bari kubyiganira kuri line, bashaka kugira ngo barebe yuko bakwibonera itike bazazana kureba uyu mupira wa APR na Rayon Sport. Ngira ngo murabizi, aya makipe ubusanzwe ubundi iyo yahuye. Birazwi ahantu hose haca uwambaye, birazwi stade iyo ari yose bagiyemo umufana aba yakubise yuzuye, impande n'impande hose baba bishyushya, ingoma zivuzwa, amafanfari, aba ari ibintu bidasanzwe. Ngira ngo rero n'urwo rwego mbabwira ngo weho umufana wa Rayon Sport, kora iyo bwabaga, gira bwangu, kuko nutinda uzahera hanze. Nawe mufana wa APR FC, ngira ngo nawe ndakubwira ngo witinda, witindiganya, gira vuba, kuko nawe nutinda uzahera hanze. Ngira ngo iyi ni umupira w'akataraboneka uzandikwa mu mateka atazibagirana. Niwo mukino wa mbere, nicyo gikorwa cya mbere kigiye kubera muri stade. Ubundi ngira ngo tuzaba dutegereje kugira ngo dutegereze umunsi w'iya 4 Nyakanga. Ngira ngo nabwo iyi stade byanga yinoga ishobora kuberamo ibirori nk'uko byari bisanzwe, ariko ntabwo ari njye ubigena, sinzi uburyo baba barabiteguye, ariko ubundi busanzwe muzi ko byakundaga kubera muri stade. Ariko hari undi munsi wa rurangiza cyangwa se ubundi bukwe butegerejwe imbere ahangaha, butegerezanyijwe amatsiko menshi cyane, igihe Perezida wa Repubulika azaba yaramaze gutorwa, umunsi wo kurahira nawo azaba ari umunsi ushyushye uzaba urimo udushya twinshi muri ino stade Amahoro iherereye hano i Remera. Kugira ngo rero mbabwire ngo ibi bikorwa byose nk'uko mbivuze tujye tubijyanamo umurava, imbaraga, cyane cyane ibihe by'amatora birakwiye kugira ngo tubijyanemo imbaraga n'umuhati wacu wose, tuzitorere Perezida wa Repubulika w'ingirakamaro. Ngira ngo rero ntababwiye ibintu byinshi cyangwa se ntagiye kurondogora, reka ncukirize ahangaha. Ngira ngo nkubwire ngo iyi wumvaga ni Isumbwe TV, njyewe wakugezagaho iyi nkuru ndi Iyaremye Bernard. Cawu cawu, naho ubutaha turi kumwe bakunzi b'Isumbwe TV.